Yego nje nitwa Segitona Noe umuvugizi w'impunzi za rurambo ziri kubwegera ubu tuvugana kabandi muri delegation yagi yari yajiremera kuvejo twayobowe n'ingabo za leta ariko twitabiriye ubutumire bw'umwami Kalingishi Adams tuje mu biganiro n'aya moko twabanaga ashaka amahoro muri sheferi bafuriru ibyo nibyo twari turimo mu rwacu ruhande abanyamurenge twari 9 n'uwo mufasilitateri wacu w'10 abasaje bari 5 n'abashefu kutimye 4 uko niko twitabiriye izo biganiro mu ruhande rwacu naho mu ruhande rw'abafurero bo bari benshi ibiganiro nyine twaje kubikora turi abantu 50 n'imisanzu ibiganiro byateguwe n'umwami w'abafurero abikora agamije gushaka icagarura amahoro muri sheferi bafuriru nyine kuko bivugwa mu makominote atandukanye cyangwa se amoko atandukanye abikorera gushaka kugira ngo yongere asa n'igihugu kuko kigaragara ko cyasenyutse no kubaka karere ariko kandi natwe tumufiteho ijambo ryo kumusaba imbaraga n'ubushobozi bwadusubiza iwacu kuko muzi ko ari yo ntego n'ubu mbohereje agafoto cyangwa se akavideo k'induru yari ihari kuko twahakuwe n'umwami ubwe n'ingabo nishi batuye escorte kugeza tujanye iwiwe mu rugo muri salon imwe twaje gukorera ibiganiro izo umwami yerekanye ko ari gushaka kutwereka daboro kuko amahoro ayashaka kandi ashaka ko amoko aganira akabwirana ukuri gushobora gutuma bose bamenya ico ikibateranya ico ni kimwe kandi twese tuje kuganira nyuma yabwo twaje kumvikana ijambo risa naho nyine rivuze ko duteranywa n'abanyepolitike baduteranya ariko kandi n'abaturage ubwabo bafite amatwi yumvira cyane bigatuma bita muri izo nduru bigatuma dusambuka igitekerezo rero cyo kumbaza ngo ese murabona bizashobose turabona bizashoboka gushoboka cyari kiganiro cyerekana ko twe tubyerekanamo ubushake dushaka kumva ko nabacu ariko babitekereza hanyuma umwami agashyira imbaraga mu buryo bwose bushoboka bwashobora kudufasha n'ubu nico dutaramiyeho tubwirana cyukuri cyatwubakira ngo ibo bakivuge nabo twe tukivuge nanone ejo tuzagihurizeho turebe ko ayo mahoro twayageraho biteganijwe ko ibiganiro tuzabirangiza ejo kandi nyine bikanashoboka ko ejo dushobora gusubira kubwegera